afite imbaraga ariko Uwiteka ntabwo yigize atinya abantu b'i Babuloni nta nubwo yatinya abantu bo mu gihugu cy'Inatoni yaravuze ngo Yeremiya kuko ari umukozi wanjye ndagomba kumutuma kugura y'umurima amaze kugura turabasuhuje mwebwe mukomeje kudukurikirana kuri Mukakarangwa TV turabasuhuje uyu munsi rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana dufite umukozi w'Imana ugiye kuritugezaho amuze kurikurikirana kandi mwibuka gukora subscribe share mutanga na comment reka tumwakire atubwire ijambo yaduteguriye turabasuhuje abadukurikiye abakurikiye Mukakarangwa TV amahoro y'Imana no gufashwa n'umwuka arabivane natwe amena reka dutangire dusenga Imana data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kuko uri Imana turagushimiye kuko wabanye natwe turagushimiye kuko watugiriye neza hari igihe kimwe amaboko y'abantu yaturekuye ariko yawe data ntabwo yigeze aturekura abaye Imana warakoze tuguciriye bugufa aka kanya kugira ngo uzubane natwe utwezeshe amaraso n'amazi cyadutandukanije nawe hanyuma utwishimire turi aha hantu tugiye kuganira ijambo ryawe nyemere uri kuryumva rigira icyo rimufasha natwe turivuga tukubere mikuru bw'u bwoko bwawe dushyigikira aka kanya Mana ngwino wivange mu byacu ngwino tugirire neza ngwino turamburira akaboko ngwino tukubone ngwino umuntu wese afashwe no kukumva afashwe no kubona imikorere yawe afashwe no kubona impinduka afashwe no kubona hari icyo ukoze kandi ushyira amahoro mu bantu bawe kuko Imana itajya imenyerwa Imana itajya ikinga nagira ikingura aho kuri Imana ishobora byose urakoze urakarama turagushimiye kubikoze kandi kuri kumwe natwe muri iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa amen izatugende imbere ataringaniye izaharinganiza izatugende imbere ataringaniye bizaharinganiza izakura imisozi izakingura inzugi ahari hananiranye uzabona byemeye izatugende imbere ataringaniye izaharinganiza ataringaniye izaharinganiza ataringaniye izaharinganiza haleluya tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yeremiya uce 33 turasoma mu izina rya Yesu turava ku murongo wa mbere Yeremiya ibice 33 turava ku murongo wa mbere dusome mu izina rya Yesu haranditse ngo amahoro azagaruka ubwo ishami rya Dawidi rizumbura ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya ubwa kabiri agikingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe riti uko ni ko Uwiteka avuga ati we ugira icyo akora ari we ukirema akagikomeza Uwiteka ni ryo zina rye aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenya uko ni ko Uwiteka Imana isa rivuga iby'amazu yo muri uyu murwa n'iby'inzu z'abanyumba z'abami b'i Buyuda byasenyewe kugira ngo babone ko barwanya uburiri ku birundo bitwaje inkota amena dusomye ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo haleluya hari igihe cyari gikomeye amahoro yarabuze mu muryango wa Dawidi ariko nubwo amahoro yari yarabuze Imana yaje kwitegereza umuryango ibona ko igomba kuha amahoro
Imana aje kwitegereza umuryango ibona iki kwiye kugeraho ngo hari ishami yaje kubategurira iryo shami ngo ryaje kuza kuba ishami ry'amahoro. Iyi saha n'uyu munota ndagira ngo umuntu wese wifuza amahoro ankurikire. Umuntu wese wifuza amahoro yaba mu muryango avamo, yaba mu muryango atuyemo, yaba niwe mu rugo cyangwa haba n'ahandi hafi igisubizo cy'amahoro. Igisubizo cy'amahoro kiva ku Mana. Abantu baterana bagushakira amahoro bakayabura, inshuti zaterana zigashaka amahoro zikayabura, imiryango yashaka amahoro ikayabura, ariko Kristo iyo yamanutse azana amahoro. Aho ngaho uyu muryango wa Dawidi wari warabuze amahoro, ariko Imana iza kwitegereza uyu muryango ibonamo ko igomba gushyiramo ishami ry'amahoro. Irangije ituma Yesaya, haleluya, aragenda ngo arababwira ngo Uwiteka avuze ari we ugira icyakora, ari we ukirema akagikomeza. Uwiteka ni ryo zina rye, aravuga ngo haleluya, arababwira ngo Uwiteka antumye muri uyu muryango. Ariko nimwumve Uwiteka untumye uko ameze. N'Uwiteka ugira ikintu arema, icya mbere n'Uwiteka niwe, haleluya. Icya kabiri arababwira ngo Uwiteka niwe ugira ikintu arema, yamara kukirema akagikomeza. Aravuze ngo haleluya. Aho hantu nagira ngo muhumve, nta wundi wagira ikintu yakuremera kigakomera. Ni inshuti ya kirema pe, ariko ntago cyakomera. Ariko Uwiteka we ngo arakirema, yamara kukirema akanagikomeza. Imana ibe mu ruhande rwawe. Hari ibintu ubona byanze gukomera, hari ibintu ubona biri kujegajega, hari ibintu ubona waburiye igisubizo, ariko uyu mwanya Imana ivuganye nawe ngo Uwiteka ufite ikintu arema, yamara kukirema akagikomeza, avuganye nawe ngo nabaza ndagutabara. Haleluya. Nimara kugutabara mpite nkwerekana ibikomeye utaruzi. Imana yabwiye icyubahiro. Uyu mwanya Uwiteka avuganye n'umuntu udukurikiye ngo Uwiteka niwe ufite ikintu arema, arangiza akagikomeza, akwemerera yuko umutabaza. Mu by'ukuri abiza bari ku nyanja itukura, bari bari mu rusaku kuko bari babuze inzira. Ariko Imana yabajije Mose ngo habaye iki? Haleluya. N'amagambo nkunda kunda kugaruka kenshi, mu by'ukuri Imana agira ngo Abisirayeli batabaze. Uyu mwanya nawe hari ibintu uri kubona buri igisubizo, hari amahoro wabuze mu muryango wawe, ariko Uwiteka niwe ufite ishami ry'amahoro, avuganye nawe ngo niwe wenyine watabaza akaguha amahoro wabuze, agashyira ishami ry'amahoro mu rugo, agashyira ishami ry'amahoro mu itorero usengeramo, agashyira ishami ry'amahoro mu bo mubana, aho ukora. Uwiteka niwe ubishoboye, nta wundi wundi ubishoboye. Imana nihabwe icyubahiro. Haleluya. Uyu mwanya turi imbere yanyu tubabwira yuko Yesu cyangwa Uwiteka twiringiye, nta muntu uri hejuru ye, nta n'umuntu uri hasi, nta n'umuntu uri impande, nta n'uwundi uri hepfo, nta uri kasikasi. Uwiteka niwe wenyine ufite ikintu yakora ku buzima bwawe. Hanyuma hari ukuntu Imana yabwiye Aburahamu, uyu namubwira ngo haguruka ugende, naje gusoma nsanga Aburahamu Imana imwimura. Ntabwo Aburahamu yari azi ahantu agiye, wapi, ntabwo yari azi ahantu agiye, ariko Uwiteka haleluya aramubwira haguruka ugende. Mose ajya gutumwa, ntabwo yari azi ahantu agiye, ariko Uwiteka aramubwiye Mose haguruka ugende. Haleluya, haleluya. Uyu mwanya ndagira ngo kwizera kwabo natwe gutume tubwira Imana ngo nizikomeze ibyacu byanze gukomera. Ndagira ngo kwizera kwahagurukije Aburahamu mu bikingi bye, aka kanya nawe ubwire Uwiteka ngo ndagira ngo ukomeze ibintu byanjye byanze gukomera. Abantu bari bafite ibice Imana nizi byuzuze, abantu byahoraga bishegasheka ndagira ngo Imana izibikomeze, abantu twari twarabuze igisubizo ndagira ngo Imana natwe izikomeze mezi byaca kakanya, wari ufite amasezerano yaranditse ariko nasohore. Ndagira ngo asenyere muri iri jambo amenye ko Uwiteka yaza akabikomeza bikemera. Imana nihabwe icyubahiro.
Nuko Uwiteka arangije aravuga ngo njye Uwiteka ndabyemeye. Ariko twatangije n'indirimbo ivuga ngo Imana ni ikigenda imbere y'umuntu ahantu hataringaniye ikaharinganiza. Nta wundi waringaniza ahantu uca, nta n'undi wakubera ubwihisha ahantu uba, nta n'undi wakurengera ahantu urara, nta n'undi wakurengera aho wirirwa. Amina Yesu Kristo, Uwiteka wenyine niwe ufite urufunguzo, nawe ufite icyarema arangiza akagikomeza. Imana nihabwe icyubahiro. Tugiye gusoma andi magambo dusoreza hari muri Yeremiya ibice 32. Turava ku murongo wa mbere, turasoma mu izina rya Yesu. Haranditse ngo Yeremiya ategekwa kugura umurima muri Anatoti. Ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka mu mwaka wa 10 wa Sedekiya umwami w'u Buyuda. Wari umwaka wa 18 wa Nebukadinezari. Nuko icyo gihe ingabo z'umwami w'i Babuloni nibwo zagose Yerusalemu, kandi umuhanuzi Yeremiya yari akingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe iri mu rugo rw'umwami w'u Buyuda. Kuko Sedekiya umwami w'u Buyuda yari yamufunze. Umwami w'u Buyuda yari yamufunze. Umwami yaramubajije ati, "Niki gituma uhanura utyo uti uko ni ku Uwiteka avuga? Dore nzatanga uyu murwa mu maboko y'umwami w'i Babuloni kandi azayigarurira. Nawe Sedekiya umwami w'Abayuda ntazava mu maboko y'Abakarudaya, ahubwo azagabizwa umwami w'i Babuloni. Bazavugana n'abahanganye barebana mu maso." Amina. Ku uyu murongo wo hepfo kuri B yaho haravuga ngo, ku murongo wa gatanu kuri B haravuga ngo, "Ni ku Uwiteka avuga, nubwo murwanya Abakarudaya ntimuzahirwa." Amina, amina. Dusomye andi magambo meza. Yeremiya ngo yategetswe kugura umurima muri Anatoti. Mu by'ukuri muri Anatoti hari igihugu gikomeye, kuko cyabagamo n'ingabo z'abantu b'i Babuloni bari bafite imbaraga. Ariko Uwiteka ntabwo yigize atinya abantu b'i Babuloni, nta n'ubwo yatinya abantu bo mu gihugu cy'i Anatoti. Yaravuze ngo Yeremiya, kuko ari umukozi wanjye, ndagomba kumutuma kugura y'umurima. Amaze kugura y'umurima yanavuze n'Imana, arahanura aravuga ngo hazagabizwa aba bazirukankanwa, ababi b'i Babuloni bazaterwa, hazaba intambara. Umwami amaze kubyumva iyo ntambara y'Abakarudaya n'iy'ab'i Babuloni, haravuga ngo umuntu wabihanuye ni mumunzanire. Bazana Yeremiya baramufunga. Haleluya! Ngo bamufungiye mu gikari. Imana ishimwe. Bamaze kumufunga ngo barabyibagirwa, bibagirwa yuko bafunze umukozi w'Imana. Bivuze ngo nubwo ufungiwe mu gikari cy'uburwayi, ariko Uwiteka ari hafi yawe. Nubwo ufungiwe mu gikari cy'ibibazo, ariko Uwiteka ari hafi yawe. Nubwo ufungiwe mu gikari cy'ubukene, Uwiteka arabizi. Nubwo ufungiwe mu gikari cy'yenda cy'ibintu runaka bikuremereye, ariko humura, Uwiteka arabizi. Uwiteka witegereje Yeremiya afungiye mu gikari, arangije ngo Uwiteka aravuga ngo nimubihorere, ngo kuko imigambi yabo itazahama. Haleluya! Ngo ntabwo imigambi yabo izahama, ngo nta n'ubwo ngo mbese Imana yaravuze ngo Abakarudaya nimuzahirwa. Haleluya! Uwiteka aravuga ngo abo Bakarudaya ntabwo bateze guhirwa. Uyu mwanya ndagira ngo nkubwire ngo Abakarudaya igihe bamaze iminsi bakugenda, babwire ko batazahirwa. Abakarudaya bamaze iminsi bakurwanya, babwira yuko batazahirwa. Abakarudaya bari imbere yawe, hagarara mu mbaraga z'umwuka wera, ubabwire ngo mwa Abakarudaya mwe ntabwo muzahirwa, kuko ndi kumwe n'Uwiteka Imana yanjye. Abakarudaya bakumereye nayo, babwire ngo nta jambo mufite. Haleluya! Kuko mutazahirwa. Kuko handi twasomye ngo Uwiteka wenyine niwe ufite ikintu akaba yagira icyo akora akakirema kandi akagikomeza. Hanyuma Uwiteka yitegereza ibyo bakoreye Yeremiya, kandi niwe wamwohereje kugura y'uwo murima, aravuga ngo nubwo mubimeze gutyo, nubwo muri kumushakisha ntabwo muzahirwa, nubwo mwamufunze ntimuzahirwa. Akira guhirwa kw'Imana, kuko kw'abantu ko nta kintu kwakumarira. Imana ihabwe icyubahiro.
ndagira ngo ufashwe wari udukurikiye we wari ubuze icyo gukora kano kanya n'ufashwe we wumvaga byakuyabaye fashwa n'iri jambo ntabwo abakaruda yabazahirwa kuko Uwiteka ari kumwe nawe haleluya Uwiteka nimba ari kumwe nawe na muntu n'uyu n'umwe uzagushobora kandi kuko Uwiteka ari ufite imbaraga na ufite urufunguzo ni ukinga nagira umuntu ukingura waba udukurikiye ufite ikibazo uri mu Rwanda gira abakaruda ko batazahirwa waba udukurikiye uri mu bihugu hanze bitandukanye ndajya ngo nkubwira ngo ubwire abakaruda yureba imbere ngo ntabwo muzahirwa kuko Uwiteka nyishimira haleluya ndajya ngo umuntu afashwe n'iri jambo kandi urangize wongeraho yuko Uwiteka ari we wenyine ufite ikintu arema yarangiza akagikomeza reka dusenge Imana waba ugize icyifuzo ngo dusenge turagushimiye Uwiteka Imana Imana ituye ahera mu gihugu cyera turagushimiye kuko uri byiringiro haleluya baba turagushimiye kuko haleluya Ya Kristo paya figrere mando turagushimiye kuko uri byiringiro haleluya turagushimiye kuko witegereje abakaruda abaturi imbere ukababwira ngo ntago bazahirwa ntago ugufuga amagambo menshi ntago ugufuga nkurondogore ufuga ijambo rimwe ukareherekeresha ibikorwa kubwire ijambo ryiza wavuze natwe turagira ngo abakaruda abaturi imbere nibahirwe ku buzima bwacu kandi turagira ngo ibintu byacu watubwiye cyangwa ibyo twakoze uko wabiremye n'uyu mwanya usongera ubiremo bikomeze ku buzima bwacu umurwayi dukurikiye turamusengeye umuhe guhirwa akire mu izina rya Yesu fite ikibazo runaka muhe guhirwa akire mu izina rya Yesu kandi turagira ngo utsembe abakaruda abaturi imbere hanyuma uzabe n'ibendera ryo kunesha kumugisha umuntu wese udukurikiye kandi ukomeze kuduhira muri byose mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa Amen. Amen.